afite ubushobozi bwo kugera kure cyane ari mu kirere kuko afite ubushobozi bwo gukora urugendo rwa metero imwe none agahita agwa ahantu runaka ari nayo mpamvu kwanduzanya hagati y'abantu gushoboka gusa iyo begeranye igihe ntarengwa iyi virusi ishobora kumara ahantu runaka ntikiramenyekana kugeza ubu kubera iyi mpamvu dusabwa koza kenshi gashoboka ahantu ukeka ko hakoze umuntu wanduye coronavirus intoki zishobora gukora ahantu henshi hagiye iyi virusi kubera iyi mpamvu ugomba kwirinda kwikora mu maso ku zuru cyangwa ku munwa kubera ko intoki wakoresheje ahantu hari iyi virusi zahita zikwanduza igihe ugiye gukorora cyangwa kwitsamura pfuka umunwa wawe n'izuru ukoresheje ukwaha kwawe cyangwa ukoresha agatambaro gasukuye igihe urangije gukoresha aka gatambaro kajugunya ahantu habugenewe ubundi buryo bwizewe bwo kwirinda kwandura coronavirus ni ugukaraba intoki kenshi gashoboka ukoresheje umuti wica udukoko wabugenewe cyangwa ugakoresha amazi meza n'isabune kuko byica ya virusi igihe yaba iri mu biganza byawe gira ubuzima bwiza kandi wirinde ikwirakwira rya coronavirus ubutumwa bwashyizwe mu rurimi rw'amarenga nyarwanda n'umuryango nyarwanda w'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ubufatanye na uyu musore ni Dusengimana niwe mu murenge wa Nasho mu kagari ka Rubirizi mu mudugudu wa Kadamu afite imyaka 30 amaze imyaka 2 mu buhinzi yatangiye ubuhinzi bwe afite imyaka 28 ubuhinzi bwe bw'urutoki abukesha byinshi yiguriye moteri imwe kuri nkunganire yewe anikorera indi moteri yaguze ubutaka bwa hektare 2 afite igipangu gifite agaciro ka miliyoni 5 yiguriye n'ikibanza avuga ko umutungo we wose ari miliyoni 30 reka tumuhe umwanya atubwire byinshi kuri we Yes tubaha ikaze mu kiganiro cyacu kiganiro ni zahabu ya twese aho noneho dukomeje inamarushanwa yacu amarushanwa y'urubyiruko by'umwihariko rurimo guhatanira kuba indashyikirwa mu ntara y'uburasirazuba yose by'umwihariko kuri ubu ngubu n'ubundi turacyari mu karere ka Kirehe turi mu murenge wa Nasho reka nkubwire ngo imihigo irakomeye kandi irakomeje twagiye tubona urubyiruko rw'abasore n'inkumi rurimo guhatana muri ano marushanwa uburyo rukomeye uburyo rufite ibikorwa uburyo rufite ubunararibonye mu buhinzi ndetse n'ubworozi yewe abantu benshi ntago bemeraga ko urubyiruko rushobora kuba ruri mu buhinzi pe ariko kuri ubu ngubu kubera ko BTN ndetse n'abafatanyabikorwa bayo bafashe imbere bakavuga bati reka tugaragaze dukore iyamamaza buhinzi dukore amarushanwa y'ubuhinzi by'umwihariko tugaragaze ko u Rwanda rufite urubyiruko rukora kandi koko rushoboye niyo mpamvu muri kano kanya zahabu ya twese yazamutse ikagera mu turere twose tw'intara y'uburasirazuba ariko tubabwira ngo n'izindi ntara namwe turaje reka mbibutse ko kino kiganiro by'umwihariko ntabwo tuba turi twenyine tuba turi kumwe n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye tuba turi n'abafatanyabikorwa bacu aho ikiganiro mbere na mbere Inside Magazine yafatanyije na BTN TV Inside Magazine ni urubuga rwandika cyangwa se ni ikinyamakuru cyandika kigasohora ibitabo by'ubuhinzi by'umwihariko. Rero nkubwire ngo ibi byose tugenda dukora, ibi biganiro tugenda tugirana n'abahinzi bo kuri Tere, niyo mpamvu namwe muzabibona mu bitabo bitandukanye bikomoka cyangwa se byandikirwa muri Inside Magazine. Intara y'Uburasirazuba tuyishimira cyane kuko niyo yavuze iti kubera ubunararibonye bw'urubyiruko rwacu kubera ubudahangarwa bw'urubyiruko rwacu niyo mpamvu twemeye tugafatanya na BTN TV tugashyiraho ano marushanwa tukareba ese n'uruhe rubyiruko koko ruhiga abandi tukareba ese koko ninde uzahiga abandi mu butore bwo kuvuga ngo ndi intore mu buhinzi reka tukubwire ko kandi tuba turi kumwe na World Relief. World Relief ni umuryango utegamiye kuri leta cyangwa se ni ONG cyangwa se NGO ikora nayo ibijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Reka tukubwire ngo World Relief irahari kugira ngo nayo iteze imbere itere ingabo mu bitugu urubyiruko aho ruva rukagera by'umwihariko ikaba yaremeye gukorana na BTN TV kugira ngo turusheho kugenda tuzamura koko ubuhinzi mu rubyiruko. Turi kumwe na kandi na Snacks za Didos. Snacks za Didos nizo snacks ushobora gukoresha nawe ubwawe ukumva ko niba wagiye kuri tere nk'uku kwanjye we ukazikoresha ukarya ukishima ukanezerwa kuko umuntu wese urya snacks za Didos igihe cyose ahora afite umunezero kubera ko ntashobora gusonza namba. Magaze Sport Class niyo magaze ishobora kugwa ibikoresho bya siporo
utabona handi ikaguha ibikoresho nawe ubwawe kumva ko wakora gym tonic iwawe niba ushaka kwambara neza niba ushaka kwambara gaspress gakeye ga casporo ujya mu gitondo ukajya muri athletism ugakoresha foma ugasimbuka imigozi ugakora ibintu bijye bitandukanye gana magaze sport class yes mibutse ko ya frero ari urugaga cyangwa se ihuriro ry'urubyiruko rikora ubuhinzi abangaba noneho bamwe muri bo urumva ko burya urwego ruhagarariwe ku gihugu harimo abagiye hanze muri Israel hehe aba rero nabo baravuze bati kubera ko natwe turi urubyiruko by'umwihariko rwize ubuhinzi rukora ubuhinzi reka dushyigikire bagenzi bacu turusheho kugenda duharanira iterambere ry'urubyiruko muri rusange Reka rero dukomeza n'ikiganiro cyacu twanzike n'ikiganiro aho tugiye kwakira uno musore w'urubyiruko agiye kudusobanura byinshi bijyanye n'ubuhinzi bwe muri rusange nyakuba watangiye utwibwira etwa dusenge imana Isaac Isaac rero ndagira ngo nkwibarize noneho ikibazo kimwe banze ubwibwire abadukurikiye bamenye Isaac ninde wande kugira ngo byibuze babashe kumenya uwuriwe by'umwihariko Isaac ni umusore utuye mu mudugudu wa Kadamu irekure rwose uvuga we akagari ka Rubirizi umurenge wa Nasha karere ka Kire nkaba nange ndi umuhinzi wabigize umwuga uri umuhinzi wabigize umwuga noneho Jacques ndagira ngo ubashe kutubwira muri rusange ubanze uduhe ku mateka yawe gatoya uduhe ku mateka yawe gatoya noneho mukanya turaza no kugenda tugera ku buhinzi bwawe muri rusange ubundi nge Isaac narize niga numvaga yuko nzaba umusirikare kuko ariko ukora ibintu by'intwaro kuko numvaga shimi cyane numvaga ibintu by'amasiyansi n'ijisho ryawe rihiye musanze nize yes nize sogondere ya Nyarubuye mvuye Nyarubuye njya risede Kigali mvuye risede Kigali mvuye risede Kigali niga kist muri civil engineering Niga rero mucecuru kuko ntagira papa mucecuru yarabayeho naba ari umukene ubwo byansabye yuko njya niga mama kazaza njya ku mama muri kuri maison de jeune araba hari mu mama wari ufite abana babiri batumva shimi na mate nkazaza njya kubigisha ubwo mbaho muri ubwo buzima na BRD igenda iteramo ya Bruce narangije tariki 6 z'ukwa gatandatu 2018 ubwo na defense muri kiste ndangije ubwo urumva naje kureba mucecuru nsanga ubukene bumeze nabi ariko nkaba hari udufaranga nari mfite kuri konti kubera yuko nyine na mamaga ubwo mucecuru nasanze uwo mwaka nawe hari ukuntu yigenze yarejeje nari mfite 250 kubera na mamaga bo ayo 250 mucecuru nagurishije korota ye bambonyemo dufaranga cyacu narafite koruta yari afite koruta ibishyimbo bitakoruta eh nzo ni amabuye y'agaciro aya ubwo narabigurishije bambonye amafaranga 1500 1500 numvaga yuko kubera ko mama yabaga mu cyiciro cya mbere nta wundi muntu ni ngewe ubundi buhererezi mu rugo nta wundi muntu mucecuru abana nawe kandi yari afite n'amafaranga yo kuvanga wenda yazana umukozi cyayagira ute icyo nakoze naramusanze ariko navuga ni mucecuru nubwo ubona ndi hano nanjye nkeneye imibereho nambwiye ati noneho nambwiye ni kuri konti mfite amafaranga 250 ntaranyemerera ngurisha iyo koruta ngurira moteri mwabonye nkoresha mvomera ariko papa si iriya moteri ntabwo yari ukuvomera kuko numvaga yuko ibintu by'ubuhinzi nta mumaro na numvaga ntajya mu buhinzi nari nyiguze ariyo kugira njye nkobora gahunga kugira ngo ayavuyemo nkavani wenda nzaza nyakoresha itike ngiye gushaka akazi nubwo niriya niriya nini wabonye ifite wabonye nabo iriho pampe ebyiri pampe noneho zira moteri za mazutu ntabwo wayikoresha udasomye specification nasomye specification zayo mbona sindi yes mbona sindi kuzumva njya kuri website yabo ngo njye kuri website yabo ndakomeza mbona ira moteri yakoreshwa no muri irrigation mbo njya kwa mutanga naho nayiguriye nisaba pampo yayo somye basabye pampo yabo bambwira ko ari miliyoni ntayo nari mfite ubwo ndaza nshakisha mu baturanye abantu bafite utumoteri twakoze ndatugura amwe nkagenda muhanga muha ijana angahe 1000
ntavuga ni humura rutuntu ngiyemo ni nzaza nkwishyura ubwo ziriya zombi burana ziguze ibihumbi ijana ijana urazombi zihagaze eh zira pampo gusa ariko kubera ko nyine bari banyize akavuga ati umuntu wangije ku ishuri yagira abwe ngiye kuzaza mvomera rutoki mu humura ni nzaza mpakiza nzaza mbishyura ndaza kukura abona gukora kubwe n'izi kigali mfite noseyo yo gukanika kubera bwa buzima bubi najyaga muri garage nkareba ibyo bakanika burazira PS mfite hariya nizo nkoresha nkanika naraje nshaka ibiti njya kubajisha ndaza mbishiraho nshiraho agapampu ubwo mvungura pampu uko yizi bimeze ndayishwanyaguza kwari ukuntu ne nagiye nkopera kuri internet nkagenda nsomo nk'umuntu usobanutse unumva n'ibintu byo bya mekanike none hari ibyuma umuntu wizashimire gabazi nova ngo hari ibyuma nagiye nkura mu buriya ntagara kuvanga birawo rano kuvanga ihuje nyigukorere nk'uci ibihumbi mirongo irindwi uzanye kuko haraba ikoresho byawe ihuje ngo nyigukorere nkwestarire nkakuriye ariko atahatagiye ibintu zategiye ibiti n'iki wowe uzanye pump ngo nyishwanye guze mvanemo mvanemo birabyuma nk'uci ibihumbi mirongo irindwi hanyuma noneho urumva uburyo ubuzima bwawe bwatangiye kuza wewe noneho igitekerezo cyo kugira ngo winjire mu buhinzi bw'urutoki wakinjiye mute no kuvuga ngo ntijya kwa mute kwa mutangana pampu yira moteri yari ihenze kandi noneho gukobora icyuma narinda akoresha nkobora bitamuri nakibaje nubanca nini itanu urumva umuntu uvuye kiste n'uwacungiraga ku mama na kaburuse ntagane n'itanu rinda yabona ahubwo nahise nkoresha ubwenge bushoboka nguru amapampu yashaje aba ariyo nsimbuzi iyo pampu ya miliyoni ari ariya mwabonya birari hariya ubwo ntangira kuvomera ndavuga nti wewe wumvishe ko wavugaga uti nk'umuntu uvuye ku ishuri wumvaga ibintu by'ubuhinzi bitakurimo kugira ngo utangire ubuhinzi byaje gute watangiriye kuki no kuvuga ngo hari inaha nasanze hari koperative y'urutoki wa Yesu Valence ni uyikuriye arambwira ati ariko reka ibintu byo kuvuga ngo wenda ngo wize mu mujyi wagize ute ugiye no mu buhinzi bishobora kuvamo kuko ndi kubona ufite umunani ufatika ubwo rero kuko we yarapakizaga arafite hari we bafite uburyo bararoganiza inaha imodoka ziza kubatwarira ibitoki aranshishikariza njya mu buhinzi gutyo ubu akaba ari nanjye wa mbere ahubwo utanga umusaruro ndibuze kubabereka ubwo iyo ndapakiza koperative iramanuka hanyuma noneho reka twigire mu buryo bw'ubuhinzi bwawe noneho ubu ngubu twanditse n'ikiganiro nyirizina kugira ngo n'abadukurikiye barusheho kugenda bumva ko harya ni Valence ni Isaac Isaac kugira ngo bumve ko Isaac koko ubuhinzi bwe nawe afite byinshi abukesha Isaac ukora ubuhinzi ubutaka watangiriyeho bwari ubwawe cyangwa hari uburyo tubwire nyine neza twinjire neza mu muzi w'ubuhinzi bwawe bw'urutoki nkuko ubibona ururimo urutoki ugenzuye neza urasanga harimo imiyenzi nahawe umunani nk'uko n'abandi bana tuvukana bawufite nk'uriya muyenzi buriya niho ngabanyirije hariya ni ahandi nahari ahijya hasa nabi n'undi muntu ubwo aha niho natangiriye nkora neza ni ukuvuga ngo natangiriye ku munani nahawe n'umubyeyi umunani wo mu rugo wanganaga iki Isaac umunani ubundi hano buri mwana yagiye afata 20 ku ijana kuri 204 urumva ko rero watangiriye ahantu hafatika ariko by'umwihariko burya umuntu ashobora no kugura umunani ntubashe kubyaza umusaruro natangiriye wenda ahantu ubutaka bufatika ariko nta rutoki rwari rurimo icyo ngiye naje kureba nabonye abandi bafite intoki ziri kompeta ndavuga ni wayi kandi n'uwo wa Yesu Valence ambwiye ati ariko ko mufite urutoki ahantu hegereye amazi wahita atera urutoki turicara nambwira amafaranga akuntu mama Diane ngamupakirira ibitoki inyungu avanamo nanjye ninjira mu buhinzi gutyo hanyuma noneho Isaac reka noneho twinjire mu buryo bwawe bw'ubuhinzi nyirizina uhinga bwa mbere urutoki rwawe wakuyemo iki cyatumye noneho ukomeza gukururuka wumva ko nawe ubwawe wakomeza ugenda ujya imbere muri bwa buhinzi bw'urutoki vuga ngo ubwa mbere mpinga urutoki amafaranga nabonyemo byari ibihumbi ijana na mirongo itanu ibihumbi ijana na mirongo itanu ku mwana wivuye ku ishuri ku bihumbi ijana na mirongo itanu ariko ubwo ninapakije mirongo irindwi ibitoki banya n'ibihumbi mirongo irindwi umuntu dukorana ubwo bitaburahamu
mubwira ko nabonye akantu ko kugura kandi bari kunshijana na 50 nibwo yavuze ati kankungire ubwo undi musaruro uzawuma ubwo nibwo natangiye kwinjira muri business fashije na 50 nafataga bruce ya 25 ubwo niyo naje mu gakino naye bakana gukatarega ndabuke ko ari yo bagamwe ubwo rero hahandi twahereye ku gice cyano niyo hambere namanje kugura magurisha na 50 kuri kino gice cyagece cyo hije magurisha na 50 naho hita matera noneho uko wakomezaga kumva urimo kugenda uryoherwa n'ubu buhinzi noneho tuvire muzingo noneho utubwire ubuhinzi nyirizo n'ukuntu bwagiye bwago no kuvuga ngo hageze kuko ubundi rutoke ruvuna mu gihe kimeshye nuvuga ngo ibyo 250 mbo umuntu twari tugiye kugura yisubiyeho mukuru wanjye angera inama ati kuko ufite account ya beka koresha muvoma nkoresha muvoma beka kwikite 2500 yone 2500 ubwo nese nchora mu nyanya minga inyanya minzi inyanya ndunguka mvamvanyemo miliyoni enye mu nyanya kuko minga inyanya na watermelon izo ayo 500 niyo nahereyeho njya mu nyanya ariko urutoki hari nayo yagendaga ava ruma kira mu nyanya na mukuru wanjye wenda kavati mwana iyo mucyaro uri utandagara gucyo kantereramo mbonyenye nahise ngenda muri beka kuko nari ndi umufatanya wa beka neza bahita bama 500 muri beka quick ayo 500 nawe nayakuye rero njyewe nkuko wabonye ra pump hari pump ye Brazil pump zifite inshingano kamwe kajyana mu nyanya aho ndi kuvomera akandi kugira ngo urutoki rwanjye rudasubira inyuma kavomera urutoki burakirazira kuba ndi kuvomera inyanya ntari kuvomera urutoki kuko urutoki ndufata nk'ikintu Imana yakoreyemo kugira ngo mbe umugabo koranabuhanga ugenda ukoresha muri ubu buhinzi bwawe ari naryo rituma ugenda uzamuka mu ntuza mu iterambere ry'umusaruro n'irihe uvuga ngo njyewe nk'uko wabibonye njyewe iho mvuye mu kazi ntashye njya kuri internet nkareba muri Israel bageze China bageze nkagenda ndeba nkuko buriya nuko wenda utabibonye hari amakuru ari akuru wazikaraga buriya kamwe karaga puri nkagura 12,000 muri riya ntuza njya mu igaraje nkirebera uburyo bari gukanika nkabasaba se ndashaka puri tise puri wenda bikunda kungora kuko zira puri ni izi modoka ambwiye ati ni yeregisi ni iki nimwe muzana amapuri ari hano ndayirebamo buriya ziriya ni 10 na 11 ziriya kuruwa yikaragagaho kuvuga ngo kuruwa nini yikaraga kuri puri ya 11 noneho kuruwa ntoya iri aya 60 yikaraga kuri puri y'10 ndagira ngo noneho ngaruke nkwibariza Isaac wowe kuri wowe wumva kuri ubu ngubu umushinga wawe ari gutugerageza kugenda uca ubushomeri mu gacu uherereyemo no kuvuga ngo nkuko nawe wabibonye hari ya pampu iho nakije zira pampu zifite misiyo eshatu hari pampu nahawe na nkunganire yuhira muri metero 600 muri gwa rutoki ejo bundi hahandi naguze 400 nkatera urutoki ngira ngo wahabonye iriya ubwaho ru aho mashira abakozi bavomera iyo rero aho amazi agarukiye uhashira te cyo bita te haba hari abakozi babiri niyi iho nahinze inyanya buri nukuvuga ngo nkoresha abakozi 6 iho mvomera aho iyo uvomera ukoresha abakozi ni nanjye nka technician uhoraho nuwo membi 50,000 ushinzwe uru rutoki noneho wowe wumva kuri ubu ngubu niki umaze gukura muri buno buhinzi bwawe umuntu yareba akavuga ati ko kuno mugabo aravuga ko urutoki rwamugize kuba umugabo duhamiriza uburyo cy'urutoki nawe rwatumye uba umugabo koko arega ruvuga urutsindagira kuko nawe urabibona ko rumaje kungira umugabo uva nkuko nabikubwiye natangiye nkubwira aha ni 8 nahawe n'umubyeyi navuye ku ishuri aricyo kintu ubwo mfite naraje ngura intoki ngura amasambu abiri nyatera urutoki kuko nimaje kureba 8 uburyo uri kubyara insina mvanye umunka zijyana hari aho naguze majije kugura igipangu cya 5,000,000 majije kugura ahantu ho gucururiza ha 300 ariko hari agasantre hajye inzu
ubwo ni kibanza ni kibanza nkaba mfite moteri ebyiri nkagira nibikoresho buri irati ubona hariya ndakeka ni mujya muri nkungano urasanga irati igura 40,000 amatiyo 15 ubwo wahituku kandi ariya yose sinkunganire nariya naguse amatiyo 15 amatiyo 10 ubwo ni 400,000 ukayitureba iyi mipira iri aha ivariya ni ibintu binini cyane mashije urutoki maje kungezaho na urahamya ko rwo kurutoki kugeza kuri byinshi turacyakomeje nakwibariza nakomeje kubona ufite ngo agatabo k'umunyamwuga ni ukuvuga ngo nange nange naraje nkurikirana nsanga abahinzi b'urutoki buri muhinzi w'urutoki afite agatabo nange ubwo majije kwinjira muri systeme narakatse kugira kuko ubuno kuvuga ngo iho ndapakiza ko iyi koperative y'abahinzi b'urutoki mu murenge wa Nasho bohereza umukozi wa koperative no kuvuga ngo uwo mukozi nimba ikiro ari 120 10 agumana koperative igicumi ngiye nk'umuhinzi nkafata 110 5 aba ya koperative kugira bahemba abakozi bishura imisoro rubizi ko koperative isoro 3 nyagabana umwaka urangiye nk'ubwa 6 duterano sibye ko covid yabizanye 2 ahembwa uwo mukozi wa koperative waje ngo umukiri atanyibo wambajije wakunze kumbaza tase mu byukuru rutoki ko agwise nk'ikintu imana yavugiyemo ese yaba ari ukwirarira cyangwa iki uvanga aka gatabo kerekana umusaruro wanjye ninje muri systeme wenda nagerageje kuko buriya winje mu kintu rimwe na rimwe hari giye utahita ugenda neza ariko nk'ukwezi kwa 4 kugera nk'ukwezi kwa 8 kambabwire nk'amafaranga ninjije mu kwezi kwa 4 kandi ayo mafaranga ari mu gatabo n'ibiro byako nukuvuga ngo mu kwezi turebe nanje nukuvuga ngo nuteranya urasanga ukwezi kwa 5 narinjije tone nye n'ibiro 442 110 ninjije 500,000 503 n'amafaranga 260 20 urumva ko rwose ibyo uvuga byose bifite gihamya biri muri kari agatabo none ukwezi kwa 6 ninjije tone 6 n'ibiro 357 kuri 90 ubwaya nzajya muri koperative kuyagabanamo ubwa 6 mu byiyumviro byanjye mfite gahunda yo kugura dina 300 yo kunjyanira umusaruro kuko ubundi dina 300 ijyamo toni enye n'ibihumbi toni enye n'ibiro 200 ninagura dina 300 nzagura fuso 18 wambaza ati uzayigurute vango njyewe mfite imitungo nubwo ntakora mitaso nkuko nabikweretse kandi nakubwiye ni njyewe ndi umuntu uzabeka kandi za beka zibereho ngo ziduhe amafaranga kuvuga ngo nzakoresha muvoma beka konti yanjye nyikoreshe muvoma kandi ni ukuvuga ngo wenda nshobora no kujya mu nyanya ntabona wenda nka 5,000,000 nkahita nakabeka izindi 5 nkahita ngura dina 300 cyangwa fuso kuko urumva ko ubundi njyewe iho banemeye batema umuntu iyo ntemesheje ibitoki ntabwo barenze abantu 3 kuvuga ngo nimba ntemye wenda toni hafi enye dina ubwayo itwara toni enye n'ibiro 200 urumva njye ubwanjye nshobora kwitwarira umuzigo wanjye nkawujyana kwa Mutangana nk'umuntu wize bidyogo mba nzahana amacoka amasokari nuvuga ngo njye ikintu kiri nuvuga ngo hari ibibazo bibiri mfite sinababihisha ibibazo bya mbere ndacyari silibateri ndakeneye umufasha mfite umusheri ubwo ndashaka gukora mariage iri standard nyuma ya mariage ninjye n'imodoka rwose inzu yo warayibonye wewe wivuga inzu ni igipangu kuko nimba ufite igipangu kirimo amazi kirimo umuriro nkaba mfite abapangayi banyishyura 50,000 usugura urajya kumfobereza iki umbabarire musaza ntabwo mupfobeje cyane n'ikibanza naguze ubu ndi kumenesha amabuye maje kumenesha iture 5 rwose urundi rubyiruko rugukurikiye birashoboka ko ubu rwatangiye kunyoterwa no guhinga urutoki ikintu ahubwo kimbabaje wenda ni uko ibyo bikorwa wenda nk'ibyo bipangu byanjye wenda biri mu murima bigaragaza turaza kubireba turebe ese koko ibyo bipangu uyu mugabo avuga bimeze bite
ariko noneho nkwibariza tunagera ku musozo wumva ari zihe nama wagira urubyiruko je inama ya mbere nuko ahantu hari urubyiruko birinde ibiyobyabwenge kuko iwe iwe ibiyobyabwenge ntabwo utekereza neza ibintu bituma ibiyobyabwenge indaya mbere yo kugira ngo ubwire ngo kora ibigirute ibyo bintu nuko byirinda kuko nkatwe tumaje gufata ku gafaranga iyo urebye nabi rwose ushobora gusanga ukorera indaya ni ukuvuga cyangwa ibiyobyabwenge bivuga ngo urubyiruko irindi cyambere ibiyobyabwenge kuko nk'ubu ni urugero kuba abantu inahabangirira icyizere bagira ute nuko babona ati kuko njye nk'ubu ni urugero wenda nuko ntababwiye hari igihe bisaba ko mvomera nijoro kuko igihingwa ubundi ihari nko ku kwezi natsa saa kumi nkazimya saa cyenda z'ijoro urumva ibyo bintu kubikora ni ukuba utuje uvuga ngo njye ni ibintu byamvunye mwa basore mwe cyangwa abagabo sinzi hano ni ibintu byamvunye kuko kugira ngo ube warize kuri lycée de Kigali ngira wende umuntu unyumva lycée de Kigali ni ahantu higa abantu abantu b'abanyabwenge kandi ubona koko baza iwabo bakize ikibazo rero nagize wowe wari uri muri umukene njye rero ndimo ndi umukene ariko ikibazo nagize nabonye ninza hano nkarata ngo nize mu mujyi sinshikame nkore mama ari mu cyambere ubwo nanjye ndashaka kuzagira urugo ruri mu cyambere ubwo icyo nakoze narebye ibibazo mfite nganira n'abantu developer kimwe bampaye njyewe nize muri lycée de Kigali poromenga yanjye ngizi dore ngiyi iyi ni diplome yanjye ubona nkuko wabibonaga kanze mbasomere gato yerekeza hariya rwose babibone ni diplome ndabona Isaac Dusengimana grade level urakaze principal subsidiary aha ni hatari abantu rero dukurikiye by'umwihariko murimo kugenda mubona ko uno mugabo arimo kugaragaza ino ni diplome ya lycée de Kigali hanyuma rero mpamvu izi diplome nzibagaririje iyi diplome nayo hari ikintu yamfashije nta kazi wenda nayikoresheje ariko ahantu nabaga kubera yuko buriya umuntu iyo yize ajyana ibintuza umudamu yarebye diplome yanjye abona chemistry mathematics nabitsinze neza mfitemo bebe ahita ariho yambwiye njye mwogishiriza abana be ujye umwigishe ariho havuye cya gishoro naje nkagura minuza voilà hanyuma iyi ya kiste nize civil engineering nkuko mubibona iyi ni civil engineering urabona logo ya UR ngiyi rwose utumva ngo wenda nkora ubuhinzi ukaba ati wenda ni ibintu byo kwirarira niyize ngaya ama diplome yanjye urayabona rwose Yusufu tubabwira ngo Yusufu ni uri kuri kamera ubona bagenda ni urimo kugenda bakururiza diplome kugira ngo mubashe kugenda mukurikira neza mureba ko n'umuntu wize ufite A0 ashobora kuba yakora ubuhinzi ni ukuvuga ngo hari ikintu nteganya ubu nteganya yuko ndangije gukora mariage imodoka ni tayari niboneka ndashaka masters kandi ivuye mu buhinzi ariko numbwire ngo ngewe izi diplome nzitunze nko kugira ngo ningera bavuga icyongereza nkivuge ningera hano ariko rwose ubuzima bwo narangije kubukora kuko nimba ninjiza hafi 1600 ku kwezi nkuko wabibonye mu gatabo kwirirwa ngora perezida ngo nshakira akazi yari amaye moteri ya nkunganire kose haba ari ibintu byo kujya haba ari ukugo ahubwo njyewe muri groupe hari ukuntu umwana twabanaga yambwiye ko hari umwana utari wari umeze ukuntu mbese nta kuntu abayeho kuko turaganira groupe nk'abantu arambwira ati se wamufasha ubu hari umuntu w'umwenjeniyeri nenda kuzana hano kuko kugira umuntu kuko buriya muri kaminuza haba hari kona kubwaye nge naramamaga urumva hari note bandikaga ntinagiye bitewe wenda nuko wasangaga wenda ubuzima na iburiye iyo iwanyu mukenye nyine nawe urabizi kaminuza hari ukuntu ugira gutya ugakwepaho urumva nko kugira wumve umuntu mwarabanaga muri gurupe abayeho nabi ubu hari umuntu nshaka kuzazana inaha tugakorana tugahinga inyanya ariko ubwo wenda nawe kuko ni hazer kuko ndahera mu bantu ba azer uzi mbonye nk'umu masters mbonye mu masters namuzana tugakorana kubera yuko
wa mu masters wowe udafite masters wakumva engineer Isaac ari gukorana na masters engineer wowe wakishingikirije kutagana ubuhinzi kuko ntekereza ko 1600 nubwo waba uri mu masters abayafata ni bake ni bake pe kuko wenda ikintu navuga wenda no rugero hari abantu mamagara nk'ubwenda no rugero hari abantu twiganye para ba pamiti mu turere twiganye bakora mu turere eh baba pamiti baba engineer wenda sinzi nimba namuvuga hano kuri nuza singombwa ariko iyo turi kuganira wenda bamwe barambira ati se sha Isaac buryo wenda wize none uri mu buhinzi nkagwe ari ku buhinzi mwibufeka wowe penza aza kwa kicyangombwa ngiye kubaka G+1 G+1 ni nzigeretse rimwe wowe uzamfasha guma ube pamiti kuko nzaza unyobore ubwo icyo nshaka nyuma yo kugura wenda fuso 18 cyangwa dinamo 300 ndagira nzaguri Ben kuko ngewe ndi engineer ngomba kugura Ben kugira ninja nubaka cyangwa se kuko ibi nabigiyemo ntarabyize mbona birampiriye ariko ibyo nize byurumve ko nzabikora biri advanced kuko inaha nk'ubu umuntu n'urugero umuntu umuntu ngurira ibitoke yaravuze ati hajya ntiwize ubwubatse ati wankoreye puro aho narayimukoreye ubarangije gwe yanyishyuye 40,000 gukora puro kuza nkangafungura software yankoresha riskade nkamukorera gapura keza karyoshye kagenda kubakisha Reka tugushimire cyane kuba ikiganiro kiza tugiranye. Murakoze cyane. Ya reka nshimire mwese mukurikira BTN TV by'umwihariko ikiganiro n'izahabu ya twese. Nkuko mwabibonye burya araryoha ariko ntarekwa. Rero reka ibindi tubiharire aba judge cyangwa se tubiharire abakosora nibo bazamenya ibyo bagenderaho. Narimana n'undi Jean Paul mbabwira ngo kuri kamera hari hariho Yusuf ubona bagenda. Mbabwira ngo mukomeze mukurikira gahunda BTN TV ibategurira. Bye bye, ciao ciao. Au revoir. ubu butumwa mubugejejweho na BTN TV.